Barimo batemberana mu misozi miremire cyane. Umwana muto yarimo agendana na se, umwana wasaga nk'uri kwirukanka cyane, asa n'uwasize umubyeyi w'inyuma. Umwana arimo yiruka asitara ku ibuye, aragwa, arasakuza cyane. Akimara gusakuza yumva ijwi nk'irye ryisubiyemo. Araranganyije amaso abura umuntu, abona ise gusa. Umwana arongera arasakuza n'ubundi, yumva ijwi risa nk'irye ryisubiyemo, yumva ni nk'aho hari undi muntu uri kumwigana. Umwana bisa nk'ibimuyobera, akibaza umuntu uri kumwigana, uri gusubiramo neza ibyo ari kuvuga, bikamuyobera. Umwana arongera aravuga ati: "Ceceka wa gicucu!" Ijwi risa nk'iryo neza neza ryisubiramo, rivuga nk'ibyo umwana avuze, naryo rigaruka rigira riti: "Ceceka wa gicucu we!" Umwana yararanganyije amaso ku misozi barimo bagendamo, akabona nta muntu uhari uri kumwigana, akabona nta muntu uhari uri gusubiramo nk'ibyo ari kuvuga. Hafi aho kandi nta n'amazu yari ahari bigaragara ko wenda hatuye abantu. Umwana nibwo yabajije ise ati: "Papa, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki bibera hano, ko ndi kuvuga nkumva umuntu uri gusubira mu bisa nk'ibyo ndi kuvuga kandi ntamubona?" Ise araseka cyane, arangije aramubwira ati: "Mwana wanjye, nta muntu uri kugusubiramo, ahubwo iyi ni nyiramubande. Iyi bayita nyiramubande, ikunze kuba hagati y'imisozi miremire." Ise nawe yarasakuje cyane ati: "Muraho!" Ijwi risa nk'iryo naryo rigaruka rigira riti: "Muraho!" Umwana agakomeza kumva ibiri kuba ntabwo byumva neza. Ise arongera avuga cyane aranguruye ati: "Mugire amahoro!" Ijwi risa nk'iryo nanone rigaruka rigira riti: "Mugire amahoro!" Umugabo yatangiye kuganiriza umwana we ati: "Mwana wanjye, iyi bayita nyiramubande, ariko njye nyifata nk'ishusho y'ubuzima." Ise ati: "Mu kanya ubwo wavugaga uti 'Ceceka wa gicucu we,' nyiramubande nayo yagusubiyemo iragusubiza iti 'Ceceka wa gicucu we.' Nanjye kandi navuze nti 'Mugire amahoro,' numva irindi jwi rigira riti 'Mugire amahoro.'" Umugabo ati: "Mwana wanjye, n'ubuzima ni nk'uko bumeze. Mu buzima icyo utanze nawe nicyo kikugarukira, icyo utanze nicyo wakira. Nutanga amahoro nawe uzayahabwa, nutanga urukundo nawe uzarugirirwa, nutanga imbabazi nawe uzazihabwa." Ise ati: "Icyo uzakora mu buzima cyose, icyo uzakorera abandi cyose, icyo uzaha abandi cyose, cyaba icyiza cyangwa se ikibi, nawe nicyo kizakugarukira. Ubuzima ni nk'iyi nyiramubande uri kubona hano." Inama y'umunsi: natwe tubeho nk'abaturiye nyiramubande, twumve ko icyo dukora ari cyo kizatugarukira, bityo tuvuge amagambo meza kugira ngo abe ariyo atugarukira. Iyi si turimo ni nyiramubande. Ibyo dukorera abandi, uko twitwara ku bandi, natwe ibyo nibyo bizatugarukira. Tubeho nk'abaturiye nyiramubande.